Muraho neza nshuti? Mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana. Nitwa Turatsinze Emmanuel, nkaba nifuje ko dusangira ubu bumenyi. Nk'uko tubizi twese, buri kintu gikenera kwitabwaho kugira ngo gihorane ubuziranenge. Niyo mpamvu n'urukundo rero rukenera kwitabwaho kugira ngo urutanga ari we nyiri gukunda ndetse n'uruhabwa ari we nyiri gukundwa, babigendanemo neza. Ku bw'ibyo rero hari ibintu bitanu byagufasha uri umuhungu kugira ngo ubikorere umukobwa ukunda, ubashe kumwigarurira no kumugumana wenyine. Ikintu cya mbere rero ugomba gukora wowe muhungu kugira ngo umukobwa w'inshuti yawe umugumane wenyine hatagira umugutwara, icya mbere ni ukumwitaho. Kwita ku wo ukunda rero bivuze ko uba ugomba kumwereka ko uri uwa mbere mu kumenya ibye byose, ukamenya ibimubabaje n'ibimushimishije, uko bwije n'uko bukeye, ni ukuvuga umunsi ku wundi, kandi ukaba uwa mbere kubimenya, ndetse ntibibe kubimenya gusa, ahubwo ukamwereka ko ufite n'ubushake bwo kumufasha kubivamo cyangwa kubikemura, aha ngaha cyane cyane ntibiba bimubabaje. Nubikora rero ukamwereka ko umwitaho, nta kabuza nawe azarushaho kukwiyumvamo. Icya kabiri ni ukumurema agatima. Kumurema agatima bivuze ko mu bimubabaje uba ugomba kumuba hafi, ukamuhumuriza, ukamwumvisha ko bibaho, ndetse ikirenze ibyo ukamwereka ko mwifatanyije. Ukamwereka ko akababaro arimo muri kukanyuranamo, ndetse ukamwereka ko uri gukora ibishoboka byose kugira ngo ako kababaro akavemo. Ibyo nabyo nubikora azabona ko urushaho kumwitaho, nawe arusheho kugukunda no kumva ari wowe wenyine mwagumana mukarambana. Icya gatatu ni ukumwereka ko ari we wenyine rukumbi ufite mu mutima wawe. Iki ngiki ni ikintu gikomeye cyane, kuko numwereka ko ari we wenyine ufite mu mutima wawe, nawe bizamutera kugukunda wenyine, akwimariremo wenyine mu mutima we. Kubimwereka rero uzabimwereka ute? Ni uko uhora umwereka ko ari we uri mu bitekerezo byawe, wenda urugero nk'igihe mutari kumwe ukamuhamagara kuri telefone kenshi gashoboka, ukamwandikira utumesaje umubaza uko yiriwe, uko yaramutse, uko yaraye, byose, mbese ukamwereka ko umuhozaho ijisho, ndetse umuhozaho n'ibitekerezo, ukamwereka ko uba ukeneye kumenya amakuru ye y'ibyamubayeho byose, ibyo nibyo bizagufasha no kumenya ibyamubabaje, noneho nk'uko twabibonye haruguru, bigufashe kumenya ko uko wabimufashamo kugira ngo ibyamubabaje abivemo, asubire mu buzima bwo kwishima no guseka. Ibyo rero uzabimenya ari uko. Umenye amakuru ye yose, kandi amakuru ye yose uzayamenya ari uko ugerageza kumwiyegereza igihe cyose. Icya kane rero, tugana ku musozo, ni ukumuha impano. Twese turabizi, mu buzima umuntu wese akenera impano, kandi impano zigaragariza uwo ukunda ko umwitaho, kuko nyine urukundo rurimo impano ruraryoha cyane. Impano ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukumuha ibintu birenze ubushobozi bwawe, hano ushobora no kumuha ikintu gitoya, ariko bitewe n'umutima ukimuhanye kikamurutira inka. Nk'urugero, ushobora kuba ufite n'umukobwa w'inshuti yawe, ukamuha impano ya bombo, uko uyimuhaye uyimutunguje, umusekera, umwereka umutima mwiza, ibyo bizamurutira iby'igiciro kinini, kuko n'ubundi icy'ingenzi si uko umuhaye, ahubwo icy'ingenzi ni uko ubimuhaye n'umutima ubimuhanye. Aha rero nihavugwa impano ntihumvikane gutanga inka, imodoka n'ibiki, ni impano zoroheje, icy'ingenzi ni uko ubitanganye umutima ukunze kandi ushatse. Aha ngaha bizanagufasha kumenya ngo niba umuhaye akantu gatoya akakiriye gute, karamushimishije, arasetse cyangwa bigenze gute, uzahita ubibona. Ibi bizahita bikwereka ko atabikunze kubera ko ari byinshi, ahubwo bikunze kubera ko bivuye ku mutima wawe wose. Icya gatanu rero, ari nacyo cya nyuma dusoza, kugira ngo wigarurire umukobwa, umugire wenyine, umwiharire wenyine, ni ukumwereka ko utewe ishema nawe igihe muri mu bandi. Iki kintu kirakomeye, kumwereka ko utewe ishema nawe igihe muri mu bandi, ni ukuvuga ngo igihe muri mu bandi uzamurata, umubwire abandi: "Uyu ni inshuti yanjye, uyu ni chéri wanjye", ubimubwire uri fier n'abandi babibone. Icyo gihe bizamushimisha, kuko azabona ko uba ukeneye ko n'abandi bamenya ko ari inshuti yawe. Ibi azabikunda cyane kandi arusheho nawe kugukunda. Ibi bintu rero tuvuze uko ari bitanu, nubyubahiriza umukobwa uzabasha kumwigarurira, umwibikeho wenyine, umugani w'imvugo y'ubu ngubu. Murakoze cyane, naho ubutaha mu kindi kiganiro.